Mana tuje imbere yawe. Turabaramukije inshuti zagusengarwa kandi tubahaye ikaze muri kano kanya abakunda gusengarwa aho muri ku migabane itandukanye y'isi ndetse nawe gusengarwa wabibonye bwa mbere nawe tuguhaye ikaze muri kano kanya. Nubundi ni Imana Wera nubundi nkuko mubimenyereye tugiye kuganira ijambo ry'Imana tunaririmba. Uyu munsi ndayifuje kuvuga ku Umwuka Wera. Umwuka Wera none ifuze kuvuga kandi naho ndaririmbaho. Mbahaye ikaze kandi ubundi sinabura kubashimira abari ku migabane itandukanye y'isi mwese. Imana ibaha umugisha, abadusengera, abatugira inama, Imana ibaha umugisha, abadutera inkunga mu buryo bitekerezo, mu buryo bufatika, Imana ibaha umugisha. Inshuti zagusengarwa mwese, abari mu Bubiligi, abari muri Amerika, ibihugu bitandukanye ndazi ko harimo abakunda gusengarwa mwese, mbikuye ku mutima ndavuze ngo Imana ibaha umugisha. Sinabura gushimira inshuti zanjye cyane ziri hano mu Rwanda, cyane mu mujyi wa Kigali, ndavuze ngo Imana ibaha umugisha. Abari hano mu mujyi wa Kigali, Imana ibaha umugisha, ndetse no mu gihugu cyacu mwese ndabizi ko mukurikira gusengarwa. Inshuti zacu ziri mu Burundi, iziri Bugande, iziri mu Congo, East Africa, harimo abantu benshi bakurikira gusengarwa, ndavuze ngo Imana ibaha umugisha. Ndagira ngo dutangire turirimba indirimbo iri kumfasha ivuga ngo Umwuka Wera ni umufasha kandi Umwuka Wera turamukeneye. Nawe unkurikiye umfashe turirimbane, nawe uvuge ngo Umwuka Wera nanjye ndagukeneye. Umwuka Wera ni umufasha, Umwuka Wera umujyanama, Umwuka Wera umufasha, Umwuka Wera umujyanama, Umwuka Wera umufasha, Umwuka w'Imana n'umujyanama, Umwuka Wera n'umufasha, Umwuka Wera turagukeneye. Umwuka Wera wowe uruhura barushe, Umwuka w'Imana
urubyaro ukawera wowe uhishura ibihishwe twagusigiwe umufasha Umwuka Wera twagusigiwe umufasha Umwuka Wera. Haleluya. Iri ni isezerano twasigaranye twagusigiwe mwami wanjye umufasha Umwuka Wera. Wino Umwuka Wera, wino Umwuka Wera, wino Umwuka la molekosi, wino Umwuka turagukeneye. Wino Umwuka Wera, umanukira ababyeyi, umanukira abagabo. Wino Umwuka, wino Umwuka Wera, wino Umwuka Wera turagukeneye. Wino Umwuka, wino usenyekaraniho, wino Umwuka Wera turagukeneye. Wino Umwuka, wino kubakobwa, wino Umwuka, wino kubasore, wino Umwuka Wera turagukeneye. Wino Umwuka Wera, wino maze amara inyota, wino Umwuka Wera, wino Umwuka, wino uruhura imitima, wino Umwuka Wera turagukeneye. Wino Umwuka muri ibi bihe, wino Umwuka, wino Umwuka turagukeneye. Mana, mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti, uri Imana y'ububasha, uri Imana ikomeye. Imbaraga zawe zirabohora, imbaraga zawe zirakiza, imbaraga zawe zirazura. Tugushimira ukuntu dukunda, tugushimire ko watanze umwana wawe Yesu, tugushimire ko watanze Umwuka Wera, tugushimiye kuri kumwe natwe muri kano kanya, tugushimiye imbaraga zawe zibohora, tugushimiye umugambi wawe mwiza. Muri kano kanya turavuze ngo icyubahiro ni kibi cyawe mu isi hose, icyubahiro ni kibi cyawe ku byaremwe byose, icyubahiro ni kibi cyawe Papa. Niweze kita mandola, tuguhaye ikaze muri kano kanya ngo uzubane natwe mwami Yesu. Tugushime ko mana natwe muri kano kanya mu izina rya Kristo wa Nazareti, amen. Imana ishimwe. Inshuti mukurikiye gusengarwa, ndagira ngo tuganire ijambo ry'Imana, ijambo ririmo rifasha kandi nawe rigufashe. Muri Yoweri, igitabo cy'umuhanuzi Yoweri, naho turaganira
igitabo cy'umuhanuzi Yoweri ibice ni 3 no turahera kandi nzi neza ko murafashwa. Ibice 3 turahera ku murongo waho nyine wa mbere. Imana ishimwe. Turageze nko ku murongo waho kuwa kabiri. Hanyuma y'ibyo nzasuka umwuka wanjye ku bantu bose, abahungu banyu n'abakobwa banyu bazahanura, abakambwe banyu bazarota. Imana ishimwe. Imwe inshuti mukurikiye gusengarwa, mu buzima hariho ikintu kiryoha, hariho ikintu kiryoha ashaka kukubwira wowe ukurikiye gusengarwa. Umwuka Wera araryoha. Imana ishimwe. Nimba hari ikintu mu buzima kiryoha ni Umwuka Wera. Umwuka Wera. ya Umwuka Wera. Wowe nkurikiye ndajya nkwifurize kuzuzura Umwuka Wera. Iri jambo navuze ngo hanyuma y'ibyo. Hanyuma y'ibyo. Ibiki? Y'ibyo ubona. Hanyuma y'ibyo. Hanyuma y'ibyo utuyemo, hanyuma y'ibigeragezo, hanyuma y'ibyo nzasuka. Hanyuma y'intambara, hanyuma y'uburwayi, hanyuma nzasuka umwuka wanjye. Umwuka Wera. Imana ishimye, Imana ihabwa icyubahiro. Umwuka Wera ni umufasha. Umwuka Wera adahari abantu bahinduka ibyigenge. Bibiliya ivuga ngo ahantu aho Umwuka Wera atari abantu bahinduka ibyigenge. Umwuka Wera ni uduhuza na Yesu. Yesu akaduhuza n'Imana. Imana ishimwe. Umwuka Wera niwe udukonekta, niwe utumenyesha amakuru. Umwuka Wera niwe udukingurira akatwereka ibihishwe. Ni Umwuka Wera. Imana ishimwe. Ndakwifuriza gukunda Umwuka Wera. Umwuka Wera niwe uducemera, niwe udusimbutsa ibizaba, niwe udusimbutsa inzongo, niwe udusimbutsa impfu, niwe udusimbutsa ibyo tutabasha kubona, kuko Umwuka Wera aturebera naho tutabasha kureba. Umwuka Wera aturebera n'ibyo batabye. Umwuka Wera akurebera n'imyenda bagutwaye, aho bayijyanye mu giti mwivuka arahabona. Umwuka Wera amenya aho imyenda y'imbere bayijyanye hiryo ngiyo bakayitaba iyo ngiyo. Umwuka Wera amenya ibyo bateze mu rugo rwawe, ibyo biteze imbere y'umuryango. Umwuka Wera arabihishura. Umwuka Wera aracukumbura. Barokore abanyamasengesho ndajya uyu Mwuka Wera, uyu Mwuka Wera mbabwire aduhuza n'Imana. Umwuka Wera aha yari muri umuntu, yo muri kumwe na Mwuka Wera, Umwuka Wera muri kumwe. Bibiliya muzarya ibyica ntacyo muzaba. Umwuka Wera bihindura vitamine. Urya uburozi akabuhindura vitamine. Umwuka Wera ashinzwe kuyungurura ibintu byanze kumera neza akabishyira ku murongo. Umwuka Wera ni ukubuza gukora ibyaha. Ndavuga Umwuka Wera. Umwuka Wera akubuza gukora amafuti, akubuza gukora ibyaha ubireba. Umwuka Wera akakugira inama yo kutabikora, yo kudakora ibyaha. Umwuka Wera agutambutsa abantu
abantu batabasha gutambuka. Umwuka Wera, Imana ishimwe. Alabole kosinima. Igihe kimwe Yesu yari arimo agenda hejuru y'inyanza. Petero aramaravuga ati ariko mwigisha wagukurikire. Yesu amutizaho gato ku Mwuka Wera, azamuye kwizera nawe atangira kugendera hejuru y'inyanza. Arakandagira ngo nabiremeye. Umwuka Wera aduha kugendera hejuru y'ibibazo, tukagendera hejuru y'ibibazo bikanuye. Umwuka Wera aduha kubidepansa. Umwuka Wera ahari biramenyekana. Iyo Umwuka Wera ari mu muntu aramenyekana. Iyo Umwuka Wera ari mu muryango biramenyekana. Iyo Umwuka Wera ari muri wowe urabyiyumvamo. Lekota manora. Uyu Mwuka w'Imana ari muri wo ubyiyumvamo. Wumva hari ukuntu wuzuye, wumva hari ukuntu uryohewe. Umwuka Wera azana akanyamuneza. Naho waba bagusohoye mu nzu, iyo Umwuka Wera yaje umutima uracya ukamera neza. Umwuka Wera duha kuberwa. Mushiki wanjye ndakwifuriza gusaba Umwuka Wera. Intego y'iri jambo ni ugusaba Umwuka Wera. Ni iki kiryoha? Umwuka Wera. Umwuka Wera uzi ko barara baroga. Umwuka Wera nawe aho usinziriye agatangira kujya arwana nabyo utabizi, ukazamenya amakuru. Umwuka Wera akakumenyesha amakuru. Uzi uko Umwuka Wera ajya amenyesha amakuru y'ibihe bizaza. Umwuka Wera uzi ko atanga amakuru y'imyaka iri imbere. Uzi ko Umwuka Wera yaguha amakuru y'imyaka iri imbere, y'imyaka 2021. Umwuka Wera afite ububasha bwo gutanga amakuru ya 2025 agatanga ayo makuru. Uwo ni Umwuka Wera. Sinimo. Umwuka Wera aracukumbura. Umwuka Wera ashobora kwinjira ahantu hari inama akavanamo akantu akagashira umuntu. Uwo ni Umwuka Wera. Abantu bashobora kurara bakora inama barikorera umuntu, Umwuka Wera akamusanga aryamye akamubwira ati ahangaha baraye bakora inama witware gutyo. Uwo ni Umwuka Wera. Ndavuga Umwuka Wera. Sinimo. Ndavuga Umwuka Wera ukeneye ku buzima bwawe. Ndavuga Umwuka Wera. Ahantu Umwuka Wera ari iminyururu irafunguka. Petero na Yohana bahagurutse ikirema bakagihagurutsa. Nta kintu bari bafite, nta kintu ntacyo. Bari abantu basanzwe, nta n'amafaranga bari bafite, ariko bari bafite Umwuka Wera. Bari bafite umwuka, bagendaga nk'abantu bakirwa n'abantu, ariko bari bafite imbaraga. Bari bafite Umwuka Wera. Bageze aho ikirema kiri, bageze ku kirema aho kiri, barakireba gusa. Barakibwira ngo ifeza n'izahabu ntabyo dufite, ariko icyo dufite turakiguha. Vaho, haguruka. Kirahaguruka. Umwuka Wera ahari akura umuntu mu rupfu. Hallelujah. Imana ishimwe. Umwuka Wera. Umwuka Wera. Ndimo ndavuga Umwuka Wera kandi nangira ngo unkurikirane neza. Umwuka Wera ntaho atinjira. Ntaho atinjira. Ahantu hose arahagera. Ahantu hose arahinjira. Uzasoma ijambo ry'Imana, amateka y'Umwuka Wera, kandi Umwuka Wera aza mu buryo butandukanye. Bibiliya ivuga ngo bari mu cyumba cyo hejuru, bose bahuje umutima, ibirimi by'umuriro. Umwuka Wera bamanukira bari mu cyumba cyo hejuru, bose buzura Umwuka Wera. Buri muntu wese avuga ururimi rutandukanye n'urwa mugenzi we. Abantu bari hanze n'abarubanda bari hanze
baravuga ngo basaze umwuka wera lago sini manorepa umwuka wera. Buri muntu wese atangira kuvuga ururimi, abari hanze batangira kumva umuntu arimo bamuvuga, hakaba n'uvuga urimo umuntu akarwumva ati ubwo nubwo iwacu avuze. Umwuka wera arigisha, umwuka wera yakwigisha ibyo utabasha kumenya, umwuka wera yaguha gutahura, umwuka wera atanga igikundiro. Iyo ufite umwuka wera ugira igikundiro, iyo ufite umwuka wera gushakira gakondo de kosini mandola. Aho umwuka wera ari, aho umwuka wera yageze, ikimwaro gishira ku bantu. Ndavuga umwuka wera, bibiravuze ngo bose, ngo hanyuma y'ibyo nzasuka umwuka wanjye ku bantu bose. Kuba umwuka w'Imana, iyo umuntu ntago umwuka wera wageneye ikikirikana, iyo umuntu akiranuye akivana mu byaha, umwuka wera aza ku buzima bwawe. Iyo wakiranutse ukava mu byaha, umwuka wera aza ku buzima bwawe. Ngo bararoga, ntago nuba ufite umwuka wera ntago bazagushobora. Nuba ufite umwuka wera ntacyo uzaba. Nuba ufite umwuka wera ntago uzakenyuka. Iyo umwuka wera aturiho de kwa senema, iyo umwuka wera aturiho, iyo aturiho turya ibyica ntacyo bidutwara. Uwo ni umwuka wera. Umwuka wera atera gutuma abanzi bahindura imyanzuro. Bari bapanze imyanzuro mibi, bayipanze bayinogeje, umwuka wera arinjira agahindura imyanzuro. Arinjira mu mitima y'abantu agahindura imyanzuro. Imyanzuro y'abantu bayipanze ati kanaka ewana bizagenda gutyo. Umwuka wera ajya yinjira agahindura abantu imyanzuro. Umwuka wera afite ibintu byinshi agenda aburizamo ku buzima bw'umuntu. Umwuka wera shitani apanga imipangu ye, agapanga uburyo uzaseba, agapanga uburyo uzasara, agapanga uburyo uzakenyuka, agapanga uburyo uzapfakara, agapanga uburyo uzariba. Umwuka wera agatanga amakuru. Igihe kimwe ndimwivuga butumwa ndi mu Burundi, ndimo ndavuga ubutumwa, ndi kwivugira ubutumwa, madamu wa kandi shaka kunyica, umwuka wera aratanga. Bibatera gusenga. Iyo umwuka wera atanze amakuru akayashyikiriza umuntu afata umwanya wo gusenga. Mbese umwuka wera agenda ducemera. Umwuka wera ni umuhituzi, araduhitura. Umwuka wera dukuraho ibitotsi. Umwuka wera ni utumenyesha iminsi n'ibihe. Umva, umwuka wera agenda tumenyesha iminsi tuzacamo. Ndimwivuga butumwa ndi mu Burundi, baramagara ati usenge dore urupfu, Imana ikurinze urupfu. Kumbe bamufashe bamuhanaguye amarira, bamuhanaga ati Imana ikurinze gupfakara. Uwo ni umwuka wera. Ibyo nabonye n'amaso yanjye. Urupfu ruraza rurasiga. Ndaho ndavuga niwe ndaburiya n'imodoka nzazamo. Ureka da, kumbe runtegereje muri Kigali. Ariko mpageze kuko umwuka yaratanze amakuru, abasenga basenze, urupfu ruvaho, Imana rukuraho. Bantu b'Imana mukunda gusenga, bavuga mutumwe abanyamasengesho, nshuti z'umusaraba, nshuti zikunda gusengarwa, nshuti mwamenye Kristo, hari intwaro dukwiye gusaba nk'abanyamasengesho. Intwaro ya mbere ni intwaro yitwa umwuka wera, niyo ndiho. Intwaro idatsindwa ku rugamba, intwaro ituma tugenda hejuru y'ibiduhiga, ni umwuka wera. Ndakwifuriza umwuka wera. Umunsi ko umwuka wera afata umuntu akarira nta muntu wamukubise. Nk'abantu b'Imana ngo abagabo nibariraga amarira y'abagabo ngatemba ajya mu nda, ariko umwuka wera aragufata amarira akamanuka. Abatabizi bakavuga ati nimurebe urasarizwe n'ibiki, ariko umwuka wera ajya turiza amarira y'ibyishimo. Haleluya, haleluya. Umwuka wera
aguha ubwenge. Umwuka, Imana ishimwe. Umwuka wera, umwuka wera, umwuka, ndavuga umwuka wera, ndavuga umufasha twasigiwe, ndavuga umwuka wera ujya ukuraho imyanzuro mibi ku buzima bwa muntu. Impamvu utapfuye ni umwuka wera uri muri wowe, n'ubundi uba warapfuye. Impamvu ugihumeka ni umwuka wera. Impamvu ukigenda bikemera ni umwuka wera. Impamvu ucyambara bikemera ni umwuka we. Uyu mwuka wera aduhuza n'Imana. Reko sinimo. Hari icyo gushaka, washaka umwuka wera muri bino bihe. Umwuka wera wamushaka, kandi intwaro zo kumushaka, iya mbere ni ukwirinda ibyaha, iya kabiri ni ugufata umwanya ukegera Imana ugasenga, iya gatatu ni ukwizera udashidikanya. Umwuka wera uzamubona. Umwuka wera atandukanye n'impano. Umwuka wera n'impano ni ibintu bitandukanye, ariko fondasiyo cyangwa se fondateri y'impano ni umwuka wera. Lekotama, umwuka wera atuma turya ibyica ntibigire icyo bidutwara. Ya hantu hatari umwuka wera, umuntu ahinduka umunyamubiri. Ya hantu hatari umwuka wera, umuntu ntaca bugufi. Iyo udafite umwuka wera ntiwashobora kubabarira. Udafite umwuka wera ntiwakumva inama. Udafite umwuka wera ntiwagira imbabazi. Udafite umwuka wera uhinduka ikigenge. Birabanga ahantu hatari umwuka wera uhinduka ikigenge. Abantu badafite umwuka bahinduka ikigenge, ariko ngabayoborwa n'umwuka w'Imana, abo nibo bana b'Imana. Emera kuyoborwa n'umwuka wera. Mbese uyoborwa nande wowe? Biravuga ngo abayoborwa n'umwuka wera abo nibo bana b'Imana. Wowe uyoborwa nande? Ninde ukuyobora? Umwuka wera. Umva kuntu marayika yabwiye Mari. Marayika yabwiye Mari ngo umwuka wera azakuzaho. Azakuzaho, azagukingiriza, azakuzaho. Talala kotamano, azakuzaho umwuka wera. Yewe mwami Yesu, umwuka wera ageze kuri Mariya. Mariya aratwita, abyara Yesu, umukiza w'abari mu isi. Uwo ni umwuka wera. Umwuka wera, ahantu hari umwuka wera ibintu byananiranye byanze kwemera. Iyo umwuka wera hageze biremera. Ndavuga umwuka wera. Ngo amahembe arakuzengereje, akira umwuka wera. Ngo karande ziwanyu zarakuzengereje, akira umwuka wera. Lako enema, umwuka wera utuvana mu rupfu akadusubiza ubuzima. Lebo yasika mando lebo. Ndakwifuriza gusaba umwuka we. Iniwa umwuka w'Imana, umwuka wera ntatinya kugufata uri mayibo bakaguha agaciro. Umwuka wera yaguha ubwenge. Umwuka wera yaguha agaciro. Umwuka wera yakuzura. Imana ishimwe, Imana ihabwa icyubahiro. Ninde wari wabona azura umuntu? Ariko umwuka wera iyo yamanutse, n'abapfuye babazima. Iyo umwuka wera yamanutse, ibidashoboka birashoboka. Iyo umwuka wera yamanutse mu itorero, iyo umwuka wera yamanutse mu isi, iyo umwuka wera yamanutse mu banyamasengero, iyo umwuka wera yamanutse ku mukobwa, niwazini mandola, ibintu birahinduka, amateka arahinduka.
reka mbabwire akantu kabayeho kamwe. Umwana w'umukobwa yakundanye n'umuhungu, umuhungu amwibeshaho agira ngo akundanye n'umunyamubiri. Umuhungu akajya aramubwira ati uzadusure kumbi yaramugambire kuzamugira n'abakamufata ku ngufu. Igihe kimwe umwana w'umukobwa ariko reka nzajye kumusura, reka nzagende nsura uriya muhungu musura. Aragenda, agezeyo, ahageze umuhungu amuha karibu, aricara muri geto mu nzu y'icyuma kimwe na saro. Hari abantu badahekenyeka, hari abantu bidashoboka. Umuhungu ahita avuga ati Imana ishimwe, nari naragushatse narakubuze, none sinjye wakubona, urizanye urakoze. Ahita afata urufunguzo arafunga, avuniramo urufunguzo araruhisha. Umva Umwuka Wera akazakora sasa. Umwana w'umukobwa aramureba ati mbese ati nta bindi nawe urabibyumva, buvanamo imyenda, buvanamo huko, gira buvanemo. Umwana w'umukobwa ati uretse ndakwinginze gusaba ikintu kimwe, ureke mbanze nsenge. Mungu aramubwira ati nushaka uhamagara n'izahehe ibyo birakureba, ibyo uhamagara byose birakureba, senga ni kazi kawe. Umwana arasenga, ahamagara Imana n'umwana n'Umwuka Wera, ahamagara imbaraga z'Imana. Hari ukuntu umuntu asenga bene data, ukajya usenga isengesho ntiricikire, ryajya gutsikira, ryajya kurangira ukumva irongera iratangiye. Iyo Umwuka Wera yaje umuntu arasenga, wasenga isengesho rikazamuka, rikongera rikazamuka. Umwuka Wera akagenda guha amayide y'isengesho. Iyo utari mu mavuta ntabwo ubona amayide, ntubona ibyo uvuga, birakunanira. Uvuga ijambo rimwe ukamuricaye, ariko iyo uri mu Mwuka w'Imana, ijambo nekosi ni Mwuka w'Imana akuza. Umwana arazamura isengesho, ararizamura, ryanga gucikira ararizamura, abayuzuye Umwuka Wera. Umva ikintu Umwuka Wera akora. Bangurikiye mwese mukamura abanyamasengesho, mwarasenze mwese murasanga tugihuranyeho twese tukizi twese. Umwuka Wera ikintu akora, ikintu cya mbere akora, abanza gutwika umunyabyaha imbere y'umukiranutsi. Waba uri mu cyumba cy'amasengesho, waba uri muri saro, baba bari kubwiriza, ikintu cya mbere Umwuka Wera akora, abanza kukwataka mu mutima wawe. Urasha, ibyunzwe bikaza, ugatengurwa nka malariya, ukajya ngo urwaye umugongo, ukaburira mu icaro, ukicuza icyatumye wicara aho hantu. Umwuka Wera niwe uri muri gutimbura, arakubita, arakubita n'inkota icyaye, yamuryamira. Umwuka Wera yinjiye, umuntu arwara malariya nta yari afite. Umuhungu, umwana w'umukobwa ajya mu mwuka, avuga mu ndimi, yuzura Umwuka Wera. Umuhungu afatwa n'ubwoba, aratengurwa. Umwana w'umukobwa yuzura Umwuka Wera, ahamagara Imana, yuzura Umwuka Wera. Ariyegera ka kugi ka geto, yegera rwa rugi, araterura araterura urugi, araterura urugi n'ibirugize byose, araterura arikorera, ajugunya hanze. Amaze kujugunya hanze, wagize ngo yarasohotse, yarahindukiye ayora wa muhungu nawe arayo. Iyo Umwuka Wera ateruye umuntu ahinduka nk'agashashi. Kandi urebye ugiye mu rukoro umuntu uguteruye wagira isoni, ugiye mu rukoro umuntu uguhetse wagira isoni. Abankurikiye barasenze Imana, uribuka ko hari ahantu wagiye bakwita ku mugongo, wari umuntu uguhetse ukibaza ibi biro yasha kumeka. Araterura wa muhungu. Imana ishimwe. Ndagira ngo twinjire mu mwanya wo gusenga. Wewe wari ukurikiye gusenga rwa, saba Mwuka Wera aze mu bana bawe, saba Mwuka Wera aze ku buzima bwawe, saba Mwuka Wera aze mu byo ukora, saba Mwuka Wera aze mu rugo rwawe, saba Mwuka Wera aze mu bugingo bwawe. Ese uramusaba nde? Uramusaba Yesu Kristo.
uramusaba Yesu Kristo, ubwire ngo Yesu ndakwifuza, wohereze Umwuka Wera aze mu bugingo bwanjye. Saba Roho Mutagatifu, uramusaba Yesu Kristo, usaba Yesu aguhe Umwuka Wera, aguhe Roho Mutagatifu, izagutambutse bikomeye. Umwuka Wera azagutambutsa ibigeragezo, Umwuka Wera azagutambutsa impfu, Umwuka Wera azagutambutsa za karande, Umwuka Wera azagutambutsa indwara z'ibyorezo, Umwuka Wera azagutambutsa iminsi n'ibihe, Umwuka Wera azakumenyesha amakuru, Umwuka Wera azaguha agaciro. Ndakwifuriza gusaba Umwuka Wera mu buzima bwawe. Saba Umwuka Wera, usaba Umwuka Wera ku buzima bwawe, usabe Roho Mutagatifu ku buzima bwawe. Imbere yawe Umwuka Wera azahakuyobora, azagutambutsa aho utabasha gutambuka. Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ishimwe. Usaba Umwuka Wera, usaba Umwuka Wera, usaba Umwuka Wera. Tujye gusenga. Umugabo umwe yagize amahirwe yo gusaba, asaba neza. Umugabo bita Elisa yagize amahirwe yo gusaba, ari kumwe na Eliya, asaba neza. Agenda na Eliya, baragenda na Eliya, akora imirimo n'ibitangaza, akora ibitangaza. Elisa aramureba, arambwira ati si umuntu musaba ubukire, musaba iki? Kandi Eliya arambwira ati usaba icyo ushaka ndakiguha. Arambwira ati usabe. Amusaba Umwuka Wera, arambwira ngo unkubire kabiri, unkubire kabiri bimwe, unkubire kabiri mu mpano zawe, unkubire kabiri. Asaba neza. Nusaba neza uzambuka imyaka mibi, uzambuka iminsi mibi, uzambuka ibigeragezo. Ndumva Umwuka arambwira ngo saba neza. Sabira umuryango wawe, sabira igihugu cyawe, sabira itorero ryawe, sabira inshuti zawe, sabira abavandimwe bawe, sabira akazi kawe, usabe Umwuka Wera kuyobora. Mana mu izina rya Kristo wa Nazareti, ni wowe Kristo utanga Umwuka Wera, ni wowe ukuraho igisuzuguriro, ni wowe utanga Umwuka Wera. Umwuka Wera akadusimbutsa ibikomeye, ni wowe utanga Umwuka Wera akadukuraho za karande. Sabiye buri muntu wese nanjye ntisize, kugira ngo buri muntu wese ukurikiye gusenga rwa umusukira Umwuka Wera. Turasabye ngo Umwuka Wera aze ku buzima bwa muntu, buri muntu wese Umwuka Wera muzeho. Urakoze Uwiteka kw'ibyo ugiye kubikora kandi bikazamenyekana. Uwarudukurikiye wese musabiye Umwuka Wera, kandi Umwuka Wera amusimbutse ibyago n'amakuba. Urakoze kuze mu izina rya Kristo wa Nazareti, amen. Imana ibahe umugisha, Imana ibagire neza. Umwuka Wera abe ku buzima bwawe muri bino bihe bikomeye mu izina rya Yesu, amen. Oh, haleluya Yesu. Mana tuje imbere yawe, tuje kuvuga imirimo yawe ukora.